Mana yacu. Uyu munsi turakwitura, turagutakambira kuba umuryango wacu. Utuyobore, uturinde, utugirire neza. Data wo mu ijuru, twaje imbere yawe dufite ibyiringiro mu rukundo rwawe. Mu rugo rwacu haturwe n'amahoro yawe. Aho umwijima uri haza umucyo wawe. Turagusaba ubwenge mu buzima bwacu, utuyobore mu nzira zose tunyuramo. Iyo ducitse intege utwibutse isezerano ko utazarusiga cyangwa ngo urutererane. Mana uduhe umugisha, twe n'umuryango wacu. Uturinde ibibi byose, uruhundagazo ubuntu bwawe. Duhane urukundo rutajya rushira, duhane kwizera gukomeye. Mu rugo rwacu havuga ishimwe, izina rya Yesu rihimbazwe. Mwami twibuke mu mirimo dukora, udukingurira amarembo y'umugisha. Aho twateye rutoya uhagire hanini, kuko ari wowe utanga umugisha nyakuri. Turagusaba abana b'umugisha n'ibyishimo mu rugo rwacu. Amarira yose uyahindure indirimbo, kandi intima uyisimbuza amahoro. Ibigeragezo byaza, tituzatinya mana turi kumwe nawe. Ukuboko kwawe kuturinde iteka, ubuntu bwawe butubera igisubizo. Turaririmba, turagushima, kuba ari byiza ugiye gukora. Ibyo tutarabona turabizeye, kuko uri Imana iduhindurira amateka. Mana uduhe umugisha, twe n'umuryango wacu. Amahoro yawe be muri twe, n'umucyo wawe utumurikire. Yesu abe umutware w'urugo rwacu, urukundo rwe rutuyoboye. Iteka ryose tuzagukorera, kuko uri Imana yizerwa. Amen, amen. Mana yacu urera kandi urakomeye, twizeye ko ibyo tugusabye ugiye kubikora. Amen.